Wagira ni ingurube noroye mu nzu. Umunsi kirarara ku ibi ngibi by'icyonzi cyo. Ni ibiki papa yikorera? Ese pa waba ibyo ni ibiki, ibyo bintu uri kuza Noneho ibyo bintu uri kwirukanka uri kubijana? Ikintu kingana gutya komera kishoboka mu ihene wari ufite wayigurishije, ibyo bintu uri kwirukanka? Uyu munsi urarara ku ibi ngiye sinabivamo. Ibise ndabiryamaho raka. Urarara mu Babarire ibishogoshoko byanjye ntabwo byari byasaze. Reba matera zose umaze kuboza ukuntu zingana. Matera se, matera ziriya matera uzi hari izo ugura agasucunga aho bahuye ibishyimbo ukajya kuzana ziriya ni matera. Ikintu kingana gutya nicyo kuba kigisiba mu burezi ko wagira n'akagurube k'inkone noreye mu Kandi mama yarambwiye ngo nawe ngo bicitse ejo bundi ngo nawe ngo wamuzanye ngo usoba ku buriri. Mwana Urabona we ngo ntabwo nsoba yakubeshe ku buriri. Ariko njyewe nuko nabwo nanyweye ibikamba byinshi. None Wari itabi unywaga? Itabi bise naryo ritumaga, itabi se Eh, ritumaga biriya umuntu bikamba asoba ku bitumaga buriri. mu nda horoha, nabwo uriya Reka mwotsi reka umuntu njye agasoba nanjye mu ni buriri. ibikoma byinshi mba ninywereye. None se ko muba mwamaye ibikoma byinshi nkanywa, none ubu njyewe ushatse kuvuga ko ari njye uri bujyane? Uraryama ku utungutu mwana we, uraryama mwana we, ntabwo ari ukukwanga. Ibi se utuntu wabishiriye kwa Rubyogo ko ariho bafite? Ariko mwana we, uzi ko ejo abaturanyi Bafite banyuze ibi. hano bakavuga ngo umuntu wo mu nzu harimo uruzi kubera ibintu biri gusuma. Core ibikitse bye biri gusuma. Uzi ko ibijyanye usigaye biragwa kuri ya moto uryamagaho bigatebe kubera amazi. Core. Akora mwana we, urundi ruhande Aho nawe urakabije. urundi ruhande warakoze mwa inzu nta kijyanye iki kibamo, byose byarapfuye kubera wowe, kubera aho uhora hatose. Sha, wagira amatukira Ibijyanye si mwana we. Ibijyanye byagiye kari uko twagize tugakurukira tukahakurugira, kuva twahagurugira hari ubwo byari byagiye wajya ni ugukurugira twagiraga dute bya bintu twasize mu nzu Eh, hasi. Bahitaga kuhakurungira, kubikurungira mwana we. None si biriya byatumye ibijyanye bigenda nuko twahakurungiye, naho ubundi inkari zanjye ntabwo arizo zatumye Ariko mwana we, ibijyanye bigenda. wihangane. Dore ibi bintu turabishira kwa Rubyogo. Mu ijoro wenda uzajya urasaba mu buriri mu kabiri gusa. Njye nubwo nasobaga mu None se buriri kuba to nanjye Mwana, ntabwo ari nubwo njye papa nasobaga nanjye mu ntabwo buriri, ndarotaga ndaryama nasobaga umva impande ukuntu bigendaga y'igitanda. Rero payi Eh, ndaryamaga nkarota ndi gusoba ngasoba ngasoba, nakikangura nkumva nabo Mwana we, babishoje. mwana we, utangiye gukura. Wumva aho biri ndagushakira gutoroka. agakumi ugati kure nk'abandi bose, utangiye gukura. Mwana we, Agakumi se. uzajya urisobera mwana we. Ariko papa nawe Uzajya arakabya. urisobera. Agakumi. Nanjye ubwo ndabwira uzajya urisobera nawe bijane kwa Rubyogo, uzajya urisobera mwana we, uzajya urisobera. Ni wo. Uzajya urisobera. Eka rundi biriya bishogojogo ako ibishyimbo byenda kwera ubu ngubu ndi kwenda ndenda kugura Rwanda Foam nshasha. None uzajya urisobera, nanjye nibutse ko nasobagamo. Na mama yarabimbwiye, yambwiye ati tidorega nawe uri uwaso. Ariko njye ntabwo ari kenshi nasobaga impande y'igitanda, ntabwo ari nkawe mwana we. Yarambwiye ngo ni wowe nakurikije. Njyaga numva ngo ibintu birasumye nkagira n'umugezi wuzuye nkumva nkumva. None ujya numva aho nanjye ndotaga ndi kutugereza ahantu ku musozi ngo nkatugereza, ngo nakikangura ngasanga nabishoje. Mwana wa, nta kibazo. Nanjye Uzajya ntabwo urisobera mwana wanjye, reka mbe nigiye kwiryamira dore iminsi iri kunjyana. Cya kimoto wasabye wibutse kucyanika? Nabyanitse ibicogocoko byanjye. Aho ni se byakuma wagira ngo Oya, nawe uyu munsi Imana yaduhaye agacyo namwumvishe byumishije. Mwana wa, reka niryamire. Nanjye njye gushaka utwatsi twa rya tungo twa ya za mbeba noroye aho mu nzu, turavugana mu kanya. Kaberege wa muntu, ushiti wawe ari hehera ngo mbabwire hari inkuru numvise. Mimi. Hari inkuru numvise imeze Enda neza. enda ngo papa ari kudushaka. Azanye inkuru kiraka ari kuza yishimye. Ajya tubara. Mwicare bana, bamwicare. Akatwicare twumve. Biriya bintu bije maze gusaza we, biriya bintu. Bimeze bite se, byagenze gute Bana papa? banje rero, hari amakuru nguye hano ndi kwigendera. Uyabwiwe Kari n'iki? gacikiye nka guca. Uturere neza ndayareba. Iyo ayo makuru. Ni makuru ki se kandi kari gatwikiye? Kari gutora? Iyi ubundi nyakuye turere neza Urumva ari ndayareba. Original, tubwire rero. Amakuru Witwicisha amatsiko ariko. Garize. Oya, tubwire. Ayo makuru garize nka kabiri ku gihumbi, ngenda neza garize nka kabiri. Mu makuru Numva se yo kandi uciye intege kabiri ku Rukuya. gihumbi ntacyo, ariko bwira ntaribi. Nyine hari ibintu numvishe nyine bure nagiye kwahira. Hari ibintu numvishe ngo byagibegere giterero w'abana banje. Twebwe ntabwo twize nyine. Ngo ni give deregiti. Ngo ni give deregiti. Ngimeko mpereza kano kanyi. Mwebwe mwaje ngo give deregiti. Yaje utasikana. Nyine ngo buri muntu wese ngo kuma miliyoni n'igice. Miliyoni n'igice cyane. Munawe miliyoni n'igice nanjye miliyoni n'igice. Ngaho mbwira ayo mafaranga iki kibuti no kudiza tuyise. Mukuru kumva amafaranga uzayamaze. Papa we. Bana dore amafaranga. Amafaranga ni menshi. Usese. Hano mbona kajya mbona hari ibigabo ujya kumva biri kunywa inzoga. Ushanga ubura ngo mfite ibintu ngo hano imbere ngo byandariyeho. Ibintu byandariyeho. Ngo birararaga ngo na muno bikarara ngo na hano bikarara. Noneho ngewe nahita ngenda nkashinga saro yo kuja nogosha bya bintu bya hano. Na bine bimwe bya hano. Naba nkafashe. Ibyo bisaza byose nanjye mbibwira ati mujye muza mbogoshere. Ukajya bogosha. Nkajya ndabogoshera bya bintu bya muno ntabwo. Bazongera kuburara. Ukajya batemera ishamba. Ririya shamba ngo hari ibyo ujya numva biri kunywa ngo ndaraje. Hari n'icyo rigeze kubona icyo kurya. Mbona ni ishamba kiba kirambwiye nyibabwiye ngo mwana wanjye ngo nigirira ku buti ngo uze cyawe mbonye ahantu ngo nakura ngo umuntu binyogoshera. Nahita nshinga ako kantu rero. Nta bindi bintu wambwira. Reka twumve n'uyu murumuna wawe. Uri kumva iyo miliyoni baza ngo nashingamo ibiki. Iyo miliyoni wayimaze. Leta ngenda kumva ngakora uruganda udukingirizo. Ntabwo bihombaga. Birahombaga. Udukingirizo. Nyamara uyu ari mutoya kurusha ubwenge ndi kumva. Wumva ntabwo bihombaga. Bwahe. Udukingirizo. Noneho ni ukujya bagura inyama za buri munsi mu kanya. Reka mbagire inama nk'umuntu mukuru w'umusaza rero. Murabona urumvaga ngo u Rwanda rugutera imbere ngo isi gutera imbere. Ubwo umwe buriya wagenda nkara ku muhanda ukareba inzu nini ugakodesha iduka ukubaka iduka nyine ukagenda ukarangura mu dukingizo ugapanga ukageza no hejuru. Umubwire igitekerezo cyanjye. Wowe wakora uruganda rwakongera nkashinga iduka. Okay naco naje guhereza. Numvishe ngo twaranahenze. Twarahenze. Kamwe kabaye cyane kandi abizi wabyumva. Kera badutangira kubusa sha. Udafite ijana barakubwira. Wakinjira kwande bazongera uri kuturanga. Noneho muri iyi minsi abantu bose babaye ibirayi gutambuka ugasitara ku kiraya wagenda ugasitara ku kiraya. Yego rero ayo soko y'udukingirizo. Iyo ni business nawe bonenga abana bawe. Original. Baza ngo tuzagira gute kubaka etaje ukaravuga ngo urani wa mwana muzehe ufata miliyoni yose ukarangura udukingirizo. Nkuko ujya wumva ngo depo nkuko njya mbona ngo depo ngo y'inzoga ngo ya za mitsingi nanjye nakora depo y'udukingirizo. Ubundi bya birayi byakutse amenyo bitayagira bose bakaza bakagushyikira byose bikakugurira. Udukize iyo nama niyo nayiboneye iyo give deregiti izaza cyane. Iyo ngiye iraza ayo makuru garizeye tunabwiye ko bwizeye 2 ku gihumbi. Ayo makuru niyo ngenda bizi. Ayo makuru niyo. Ayo makuru arahani nayumvishije. Kaberege. Ayo makuru kariyora. Gemba nzi ubwenge. Uwayakuye he se? Kirangira nkurabura. Ko nta bintu mba ndi mwana. Uko nirirwaga uramenya ko nawe ugameze nka umva mwana uyu mwana nubwo abaguwa mbere bahereye inyuma uyu nguyu azi ubwenge azinimuka. Uwo se arabizi. Ndabazana mbere duhereye imbere. Yazaniye biroti mbona yabaye wa 80 mu banyeshuri 79. Kuko atarimuka. Ngaho mva ayo manota bayagize ajyana. Karagenda. Niyo mpamvu nawe amakuru amakuru abagaye. Niyo mpamvu nizo zangive deregiti. Ayo ngayo turayajya abana bayo turayajya. Ariko rero papa wowe yawe tuzayamaze. Ayanjye nzayashingamo depo y'agakingirizo y'udukingirizo wowe ayawe tuzayamaze iki? Mwana wanjye rero nibyo wavuze ibintu by'ishamba. Ngo nyiri kugenda mwumva ishamba riranyishe ntabwo igihe ryakuze rikazamo ibinyamaswa shamba. Bisimbukaga. Kuko numva nakora imirimo ibiri. Nanjye naguramo imakasi nkagenda zigendanya nyine biriya bihoro by'abadozi biriya binini. Cya kimakasi cy'abadozi ngo cyagitemaga ishyamba. Kiratemaga kikaritema ishyamba kikaripyoma. Noneho iyo bibaye byiza ukaritwika rikaza ari uruzi. N'ibi ngibi ko mbona biri kukurariraho. Ufite nka kiriya kintu. Oya bino byo ni ibiranga abasaza. Ibi ni ibiranga abasaza. Ngo wajye ngo ubu nanjye nzabizana. Ariko nta shyamba agira ibyo ni Papa rero. Naho nuriza. Reba uri kubona ko nta turaja mu ruganda twambaye izi ngizi. Urizi ni imyenda zo kujana mu mugabo. Papa mugabo. Mugabo twazaja nawe inama. Mugabo twazaja twazaga ajya bita ku gashopinga. Mu gushopinga. Kugira ngo baraza barebe babone n'ibyango twambaye. Ikintu cya mbere wakora wanguremo ya matora numvaga bavuga ngo ziba zambaye amashashi. Genda si kandi waba ugiye guhombya. Kuko nazagenda nsobomba kuko nsanga ingano zasohoke. Nari inyatsi. Umva rero n'uyu nguyu rero yakora akabari ibirayi bikajya birazamo. Buriya ushinze akabari niyo utarangura inzoga ukaba ufitemo indaya na furati uracuruzaga ugacuruza ukayoza igiti amafaranga. Niyo utarangura inzoga ukaba ikintu cya mugabo ikintu tuzakora muzanguriramo cya matera dushire tugende tudodeshemo igishashi ku buryo tuzanzaga yego mwana akazi kabonetse. Akazi ka twakize twebwe twakize amafaranga turayabika. Mana we natuzongera kubika bande bakujya ibidodoki inyama za buri munsi twabonye ibyo ni inyama gusa. Inyama itagira igufasha. Reba gitaga iroza. Ako sawa ubwo ngubwo nanjye kambenge kancire inuza. Ubwo kanisubire mu kazi kanjye nyine ntegereze. Njye nawe usubire mu kazi. Nisubire mu kazi kanjye. Zirabiba nahita nzigurisha. Cyangwa tuzige nazo. Iri iraza ntabwo iratinda. Gusaza ni ugusahurwa koko umuntu arasaza akaba mw'umwana. Inzara mfite wagira ntaburaye ariko reka ndi hari utujyo twarayemo ndebe ko ndatubona. Mwana wa Mimi. Karame papa. Nzanira amazi nkarabe ndebe ko hari utujyo twarayemo. Nzanira ayo mazi. Uduki? Nzanira ayo mazi nikarabire. Muransetsaga ngo kwenda karabata. Sindakubise. Ngiye harayemo ibidodoki ndabizi nabibonye nabibaza. Uyakarabe sindi bukwingi. Hari ibisate bitanu ngiye ibidodoki. Ariko ibidodoki byarayemo nabibaza. Ubuze nabyuka nkakaraba mu maso nkakaraba intoki mpagakuki. Oya nimbe bazamura. Baza ngo kamera yasizemo bingahe? Ibidodoki bibiri. Kaberege wimubesha nakajyaga mu gitondo. Sinzi aribaga akagenda agashona ako gake. Agajya. Nani imwe yariyeho. Za nyama zasigaye. Ni wowe waziriye yarambuye amayijana ngo mvuga ngo ni wowe ni njye waziriye. Oya reka manze nirebere. Reba nazo ndi kukubesha. Mana yanjye. Yabiriye ariko nandi kukubesha ntusimugire. Ibidodoki bibiri byasigaye ntacyo mbiriye aka kanya. Kuko mwabimaze ibidodoki. Niyo yabiriye Kaberege. None ko n'isafuriya mwayogeje. Nosi yabiriye aravuga ati ngo nawe jya bino bibiri ngo mitero z'isafuriya papa atabimenye. Kandi ari wowe wabiriye. Ariko papa ntabwo ari njye gusa karajyaga nikabyibuhaga wagira ngo kajyaga mu minsi mikuru. Ibidodoki bibiri njye ndiye. Oya mwana we nabyemera kumurenge kumbeshera isafuriya yose ngo njye ntabwo nabyemera wowe baranguraniye ntabwo uri umwana wanje. Nabo mwana wawe si none waranora. Oya tugende ku bitaro mbaze muganga atari undi wamazi. Tugende mwijyane mbaze muganga. Ntabwo ari cyo babiri. Muganga wari uhari igihe joro ndamuzi. Ureba Kaberege ntabwo ari kumwe ntabwo ari wowe wabiriye. Oya kigiye kubesha ngo ntabwo ari cyo cyariye. Nicyo cyabiriye pa ubwo nicyo cyabiriye. Oya pa ari kumbeshera rujane. Baranguraniye kino ngiye kukijyana ku bitaro. Baranjanye ari wowe wabiteye. Oye tugende muganga wari uhari ndamuzi. Ntabwo nabyemera.